abanze akura icyo kintu cyo kuvuga ngo azana n'urusaku. Rero turi ni ku musigiti w'Ikamembe mu mujyi aho bita muri site mu karere ka Rusizi. Hari ibwiriza riherutse gusohoka aho leta yavuze ko umuhamagaro cyangwa se azan mu gihe cya nijoro mu rukerera cyangwa se mu gitondo ngo ikuweho. Abasilamu batandukanye twaganiriye kuri ingingo bavuga ko bitumvikana uburyo leta yafashe uyu mwanzuro, ndetse banasaba ko hakwiriye kubaho uburyo bwo gukosora imvugo iri kwandagaza ndetse no gusebya umuhamagaro, aho bavuga ko ari urusaku bo bakavuga ko icyo ari igitutsi. Ni byatubabaje cyane cyane kuva twabaho niko twumva umuntu witazana ko ari urusaku. Kuva twabaho niko twabyumva urusaku rwo mu isoko cyangwa ku mupira bingana n'urusaku rwo muri kiliziya cyangwa umusigiti. Ndashaka kumusubiza ku kanuna muri Katolika batangiza ingengeri. Iyo ngengeri ifite icyo isobanura, natwe se za Abayisilamu iyo azana bavuga, ahubwo nuko atayisobanukiwe n'icyo isobanura. Ndikubona bisa naho byakubabaje nawe cyane, ahubwo burundu urumva cyane te na burundu uwo mungu ahubwo ntabwo yabisuzumye neza babekene nabi cyane ko ntabwo ari urusaku uriya muhamagaro. Ibintu bimara iminota ibiri gusa ntabwo irenga gusa ni urusaku. Ntabwo ari twatangiye kera, ntabwo ari urusaku, ahubwo ministre yabaribeshye. Yatubabaje cyane, turabona ko hari icyo bagamije, kandi icyo bagamije kuri azana kuvuga ngo ni urusaku, icyo bagamije ntacyo bazageraho. Twitura abanyarwanda, abayisilamu n'abanyarwanda, leta zose zabayeho azana zarayishigikiye ntacyo zavuze, ariko uyu nguyu ujeho akavuga ngo ni urusaku, ahubwo turaba tumubwire ko yakosheje cyane. Inzira ari gushaka gucamo ntazashyika. Wari wagera ku kibuga cy'indege i Kanombe, wari wahagera wumve urusaku rw'indege. Urusaku rw'indege n'azana nicyo kibangamiye abantu. Dore dufite mfite imyaka nimba 62. Kuva navuka nasanze izana ikiriyari na basogokuru basogokuruza bari ba izana rihari, nda muntu wari wavuze ko ari urusaku. Gako hari ikindi kibyihisha inyuma kuba leta yafashe umwanzuro wo guhagarika uyu muhamagaro, ngo hashobora kuba harimo kuvangura amadini. Aba rero barasaba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu gusubira kuri iyi mvugo yo kwita adhana urusaku, ndetse no guhindura uyu mwanzuro. Kandi ababivuze cyangwa batanze ayo mabwiriza bazi ikihishe inyuma, kuko ni imyaka myinshi iyo adhana isohoka tuyitanga ntihagire icyo bavuga. Icyo nkeka ngewe nibwo n'amacakubiri bashaka kuzana mu madini cyangwa se mu Bayisilamu, ubwo hari icyo bagamije ngiye niko nabyita, kuko ni imyaka myinshi ishize ntacyo bavuga. Ese icyo nibaza cyangwa se icyo twibaza twa Abayisilamu, ubu ngubu niho babonye ko ari urusaku muri iyi myaka, umwaka wa 2022? Icyo bagamije, icyo bagamije rero nguko ministre yabivuze ko adashaka kuganira n'Abayisilamu, twabasaba ko mwamubwira ko natwe tudashaka kuganira nawe, twe turaganira n'Imana. Ibintu rero birimo ikintu cyo kuvangura amadini, kubera ko niba ufashe idini rimwe akari uhagarika umuhamagaro, kandi ndakeka ko n'andi madini agira system yo gucishamo uko bahamagara abayoboke babo, noneho ugahera ku Bayisilamu, urumva harimo ikibazo gikomeye cyane. Ntago tuzi ikibyihisha inyuma icyo ari cyo. Aba rero bavuga ko uyu muhamagaro wabafashaga kumenya amasaha y'isengesho, ndetse bikanafasha n'abandi batari abasilamu kubyuka bakajya mu mirimo, na cyane ko amasaha umuhamagaro wakorwaga byabaga ari igihe abantu babaga batangiye kubyuka. Ntacyurutse Imana, Alfred, Special Report.